Nkamwigisha gutera ipasi, nkanamubwira, nkamwigisha guhata ibirayi, turumvikana, nkamwigisha ko, nkamubwira koza amasahani ko ari ngombwa, no kurira ku isahani ukayisiga ku meza utayivanyeho ko ari ibintu sakirirego. Aho niho uhera woganizinga umuntu. Ariko uyu munsi niba ubona inkumi ifata umwanya ikajya muri salon, ikataneka intoki bagakora, ikaba idashobora no kwifurira ikariso, what the hell is that? Ubwo turimo turorora abantu cyangwa turorora abantu bari aho ngaho bo kwirirwa bari? Uyu munsi wa none, niba mubyeyi ufite umwana amaze imyaka 15 adashobora kwifurira, utekereza ko ngo ari umuntu? Racing irangiye ubona ubuzima bugeze. Dore iyi ni iya mbere, sibyo? Uramubona. Ubu yari yatwaye Tour du Yari Rwanda. yatwaye Tour du Rwanda. Oh. Hanyuma uzane Ushobora n'iya gusanga atwara imizigo. Uzane n'iya kabiri, merci beaucoup. N'uyu. Atwara abagenzi. Uyu ni wa wundi nako twakubwiraga rero cya gihe. Uyu ntabwo ari wa wundi bahaye gutoza? Simbabeshye. Barabivuze gutyo. Simbabeshye, nyakubahwa Minisitiri wa Siporo, nubwo byabaye udahari, sibyo? Tubabarire. Umuyobozi iyo asimbuye undi akosora amakosa. Uyu muntu, umunsi ajya kuri stage, indirimbo y'igihugu yararirimbwe. Murebe ibirango bimukikije uko bingana, sibyo? Bya repubulika. Cyane. None aratwara abagenzi kugira ngo bamuhe ibiceri 200 abone Cyane. icyo arya. Rwose. Ejo sinakugaburiye iwanjye. Yaragusuye. Mbwiye madamu uti tekera uwo musaza, tekera umwana umuceri. Ikibazo yaraje, yaraje iwawe. Naramusuye iwanjye. Yaraje iwanjye, baramutekera. Ziriya sambaza uzi ukuntu zihenda? Ariko namwe nabaguriye. Ziriya bazita Zanzibar. Nabaguriye agafanta nk'abantu bose. Nawe usigaye ugenda urya Fanta mu ngo kamwe. z'abantu. Agafanta kamwe. Wariye Zanzibar? Yaraguhamagara Uzi impamvu? ngo ngwino urye, ukaza. Oya, Wariye Zanzibar? Ntabwo Urya yampamagaye. isombe, urya umuceri, ni agafanta kamwe. Umuvuga mwana. Ariko nawe isombe Uramuca- wayatse kundi rugo. Wabuze kubyubahiriza rwose. Ndabyubahiriza, n'ubundi inzoga nazinyweye nabaho. Ehe, ntiwumva se? Uyu niwe mugabo wanjye mba nshaka. Ugomba kumenya ko inzoga nta keza kazo, kuko erega baca n'umugani ngo uyikura mu icupa nayo ikagukura mu bagabo. Bravo, see my husband, give me that. Take it. Give me that. Take it. Give me that. Take it. Yeah, bye chéri. Bye. Akabazo k'amatsiko: ninde mutekereza ko muri iriya gang mwari muhuriyemo yabyaye imbere y'abandi bose? Rocky. Kumuvugira se? Umva ukuntu yitanguranwe cyangwa ahise abisubiza vuba vuba. Wumvishe ukuntu uravuze uti ibanga ndarimennye, bari bararibitse. Utekereza se kuri uwa kabiri cyangwa hari n'abandi? Postinga arambuye. Rocky se ajya amupositinga umupeti? Rwose. OK, ninde mutekereza muri iriya gang mwari muhuriyemo ko ashobora kuba afite abana benshi kurusha abandi? Arafati. Arafati. Bigahita bigufata nguza se. Ariko n'abagande b'abandandi babo bitwa abakonzo nabo ntiboroshye. Uzi ko hariya nta muntu ufata ku ngufu? Reka da! Iyo ufashe ku ngufu bigenda bite? Babiteye ku mutwe wawe, ku gahanga. Kubivuga nk'aho byakubayeho. Simba se mfata ku ngufu njye cyangwa bariya wabiteze bariya bandani? Reka ninikize gutya. Twawutaye, byarangiye. Hey, y'all, come look at this. Umuntu aragenda akihagika buri kimwe cyose ngo ngiye kwemeza. Uremeza umuntu gute? Arabanza akimenamo ibyuma. Ngo wemeze umuntu? Yarangiza Wamwemeza agasoma. Ariko se buretse gatoya, njye hari ikintu nabwiye abantu, mumbabarire, kandi ashaka mbabwize ukuri: nimureke kwibeshya. Uko umuntu aremye, ahantu hashobora kugera urwego hanyuramo umutwe w'umwana wowe ungana gute ku buryo wangana n'umutwe w'uruhinja? Utazatinda hari ukuze. Ubuse Buriya mu mutima wawe Ndacyakize. mu mutima wawe hasi mutabara, wahamagariza abakene wazamo? Byaterwa n'urwego rw'abakene uvuga. Hari abo wahamagaza nkaza, hari n'abo wahamagaza sinzi. None se mutabaruka, ukeneye iki kindi kirengeje uko ubayeho? Nkeneye amafaranga. Urayabuze se? Ndafite se. Cyambere, ufite ikinyabiziga cyiza. Wenda icyo cyakora kigonze umuntu cyamuhitana. Onye mwitegereze video neza. Yinjiye asuhuza abandi, ageze kuri Samu Karenzi amuha akaboko, yanga kugafata. Samu Karenzi yanga gufata akaboko kugeza ubwo super manager yagiye agafata akaboko ka Samu Karenzi kari gutya ku ntebe, arakazamura, aramwisuhurishwa ku ngufu, aramwisuhurishwa ku ngufu. Ndetse abari babitse iyo convocation. Ndibaza Ariko mwe mwagira case y'umunyamakuru wa siporo wafunzwe azira ibyo yatangarije kuri mikoro? Ntayo. Ntayo. Kubera iki? Njye mushaka. Oya, buretse mu cyubahiro tukugomba, genda ube wicaye hariya turaguhamagara. Genda wicare hariya turaguhamagara. Wowe wicaye aho ngaho. Twikomereze. Yego, turacyakomeza. Ni ibi mwantumiriye. Oya, radiyo ahubwo tuzayibwira yongere. Nyamabondo rwose ase Nyamaboko, kuki ukunda ibiryo cyane koko? Ntagerega niko ngana mwana. Ubu ntabwo uzapfa wicwe n'ibiryo. Nose urajya ngo nzicwa n'inzoga nkabayaka? Oya, ubu ni ukuvuga ngo wowe ikintu kizakwica ni ukurya. Bazanterure ndemereye. No gushyira mu nyurabwenge, umuntu araguhamagaye, sibyo? Uramukupye, arongeye akongera ariko mukupa, ntanatekereze yuko umuntu ashobora kuba ari mu nama, wenda guhe message, cyangwa se niba atazi kwandika ategereze, cyangwa se ategereze kumuhamagara. Noneho uwo yabona umukupye kabiri gatatu agahamagaza indi. Ikirimo urakizi? Iyo nomero mpita nyiboroka, agahamagaza indi. Ubu ngubu ndakubwiza ukuri, tugire discipline, tuba abasirimu. Ibyo bibazo byose rero nibyo biza bikamera nka karande cyo kugira abantu bari bafite imyumvire ishobora kuvamo imyumvire yindi tutasobanukiwe. Icya mbere ubwenge bujyanye na hard working. Icya kabiri ni amahirwe. Ni impano. Ni impano. Icya gatatu ni amahirwe. Icya kane ni igitsina.